tubahaye ikaze mwese abadukurikirana kuri inyubako kizwi nka yuzitivi andi radiyo njyewe muri kumwe kuri mikoro ni erike kadoni nk'uko bisanzwe abanyamakuru bane tubagazaho ibiganiro bitandukanye hanyuma rero uyu munsi twabateguriye ikiganiro kiri buvuge hejuru y'ubwicanyi bumaze igihe bukorerwa abanyamurenge ariko cyane cyane turaza kwibanda ku bwicanyi bwabaye mu gatumba mu mwaka w'ibihumbi bibiri na kane aho abanyamurenge batandukanye bari barahungiye bari mu maboko ya hasi sel ariko nanone umwanzi akaza kubaca muri humye akica abantu basaga ijana bakaba barapfuye bazira uko basa kandi kugeza kuri uno munsi wa none bukaba nanone n'ubutabera nta kintu buravugaho hanyuma rero nk'uko bisanzwe kuri mikoro twagira ngo twakire umutima wacu atangira twibwira umwanya n'ubwanyu murakoze ko umunyamakuru amazina yanjye twumva umutima desire ariko abantu benshi banze kuri desire nkaba nk'uyu mu bw'ibuco bwongereza nkaba nubatse ufite umudamu n'abana ntekereza ko ari nk'ibyo ngibiso ibyo birahagije ariko wenda nyine mu kinyamurenge watubwira aho wavuka iwanyu muri kongo n'umurara wawe Uh, ok nta kibazo reka na byombi bivuge ntacyo bitwaye yeah. uh, navukiye ahantu uh, bita mu kagogo ni ku ndondo muri mm. uh, kiragihugubakunze kwita mu minembwe mm. hopamuriho plato <laughs> uh, nkaba numusinzira okay. umusinzira uh -huh. hanyuma rero tuguhaye ikaze kuri inoka kivunyuze kandi tunakwihanganisha nyine ku bibazo byabaye byababayeho mu gihe mwari zagatumba twagira ngo rero use n'uduha nyine ubuhamya amateka uburyo mwahunze muva muri congo mukaza kwisanga mu ikambi ya gatumba murakoze cyane reka ngerageze ndebeho nabihera urebye twahunze tuva aubuvira twavuye uvira muri demirikatire duhunga kuko hari habaye intambara ibukavu ntekereza ko muyibuka iyo ntambaro gukomera abantu twari uvira tugira ubwoba turahunga tuva aubuvira duhungira mu gatumbara mu burundi nibaza kuko umuryango wacu wagiye mu miryango ya nyuma yambutse ko twumvaga kuko ari ibintu biribuze bigashira ariko nyine ntibyaje gukunda ejo ubwo abasirikare baje bakatubwira ati rwose bibaye byiza mwahunga mukavanga kuko nta gusitiyosi kimeze neza turabumvira kuko nta basirikare bene wacu twumvaga nyine ko badashobora kutubeshya turambuka turahunga turagenda tugera mu gatumba tugeze mu gatumba turahabaye twahabaye ikintu cy'amezi nk'abiri urabwicaye mwabo nyiri amasakire cyangwa se jenoside y'abahariya itaraba tuhageze twebwe twambuka kuko nk'uko nabikubwiye twambutse mu banyuma ndibaza kuko niba ari imiryango ya nyuma yambutse uwacu urimo dusanga abandi bose bambutse dusanga inkambi zari zateguwe zaruzuye dusanze zaruzuye twashatse ubundi buryo dukodesha akazu umuryango wacu muri uko dukodesha akazu kari hafi n'inkambi muri kerikemeterego turahakodesha ngo turangize kuhakodesha turahaba ariko tujure ibikorwa byose twabikoraga mu nkambi niho twafatiraga ibiryo niho twavomeraga amazi twakoreshaga noneho turahabaye n'abantu twaturukanya ibuvira twasanze indi nkambi tuhasanga inkambi irimo ubwoko bw'ababembe abafurero n'abandi noneho dusanga indi nkambi yari aho ngaho irimo itarimo abantu bagiye banayagura baza kwishyiramo abantu bari baturutse buvira bwa nyamurenge hagati yazo hari ikibuga hari tere donk zari inkambi zitegeranye aba harimo intera bari baragiye bazigabanya gutandukanye eeeeh oke nkuko rero nyine wari umaze kubitubwira nagira ngo mbaze nanone akabazo gatoya kuki basa naho bari baratandukanyije inkambi zituyemo abanyamurenge n'izindi zituyemo andi moko y'abakongomani eeeeh mu by'ukuri sinzi niba nabasha kugusubiza icyo kibazo kuko nabikubwiye twatwambutse twambutse mu banyuma kwasanze ni izi suzu zirimo iyo nkambi y'abanyamurenge yari yariraho ngaho yari yaruzuye nayo bishatse kuvuga ko abo bakomani abandi moko babemewe n'abafurero bo bari bagize igihe muri iyo nkambi abanyamurenge bo nibwo bari bambutse kubera ko twarimo duhinga intambara yari turutse kuva aho yari imizi dusatira ntekereza kuko ari iyo mpamvu hari hariho inkambi y'abafurero wenda n'ababembe naba n'ubundi bwoko wenda adashobora kumenya hakabaho n'iy'abanyamurenge n'uko abanyamurenge baje nyuma bose baje mu nkambi imwe yari ihari cyangwa se bari banayivugurura wenda nta n'izari zihari zihagije Ntekereza ko akora mpamvu murakoze cyane hanyuma rero twagira ngo nanone nyine twinjiye mu ijoro ryakorewe mu nyirizina watubwira uko byatangiye nyine nuko byagenze nk'umuntu nyine wari uhibereye eeeeh joro ndabyibuka ndibuka ko byatangiye batangiye kurasa niba nibuka neza amasaha nibuka ni nka saa yine z'ijoro batangira kurasa eeeeh noneho ariko mbere yabwo aho twari dutuye nk'uko nabikubwiye twari dutuye hafi muri metero nkeya cyane n'inkambi papa yari atumye atuma ahantu haruguru mu gasantere usa nyine ukomeza uje kure n'inkambi hano hantu mu gasantere atuma amabuye aya mabuye y'itoroshi noneho arangije kuyantuma ndagenda mpageze ntarenguze ariko muhahurira n'abasirikare babiri barimo baramuvugikira ikirundi bafite imbunda ziriho zirimo amasaswa ntazibonaga biriya bitazamagazine biriya bagize abita zamagazine ruguru urabona ko bisa imbundi iha mbere nkazingahe barasuhuza baravugisha bavugishije nkabikiriza kuba bavuga ikirundi kuko tuba tumenyera nyine abarundi abasirikare bahongaho noneho barambaza bite ni sawa utuye hehe ndababwira ndangize barambwira ngo umwe muri bo arambwira ngo agiye mu gutega ngo abantu ngo bazabambukane ibintu furode ngo kandi ngo bazake nyuma y'inkambi yego ngo none ngo niba namugirira neza ngo namuyobora ngo ako kayira ntakazi neza ngo namuyobora ngo nkamutware ntacyo nigeze nkeka kuko bavuga ikirundi twumvikana n'abantu nsanze mu gasantire hari mu ijoro yego nka saa mbiri z'ijoro ariko sinigeze nkeka kuko hari ikindi wenda inyuma bari bambaye se imyenda ya gisirikare y’Abarundi ari undi cyangwa iyo aritandukanye nyine n'iyo bambaraga icyo gihe: ntabange kukubesha kuko biriya bihugu byacu kenshi rimwe na rimwe bitegwa n'igihugu ubushobozi gifite basirikare bazagenda bamwe na bamwe bambara imyambaro itandukanye sinakwibuka ngo ubeshe ngo mvuge ngo nabonye yunifomu Burundi ariko icyo numvise bavugaga ikirundi butaba biteranya ngo ni abanyamahanga ni abakongomani bari bari aho ngaho bavuye muri congo nkerese niba hari abakongomani bazi ikirundi nk'icyo ngicyo mashobora kumvikana kuko umuntu yavuguruye imiruta ari ugwibura amwumva niba ko harimo kugenda acikwa hari ibigenda bimujabuka mu ariko ubwo twarahubuye bambwira gutyo umwe arasigara undi turamanukana turagenda kuko ako kayira nari nkazi mu by'ukuri reka mpano ko waje kugarira ku nkambi kagazenguka gaci inyuma y'inkambi uvuye mu gasantire kariya mu gatumba ako kayira kaca nk’iburyo uzaseruka inyuma y'inkambi kandi aho niho hari hakambitse izo zamayimari abo bicaranye ibisha abantu turamanukanye turaza tugera mu rugo iwacu zitwinjiye arambaza ati se aho mutuye ni hafi ahangaha ndamubwira ati mu rugo ngo ahariye ndahamwereka nturahamwereka numva ntambwe n'abantu duturanye hari abasirikare twabaturanye babarundi hasa n'ubavuze numva yari azi azina agace ka akangu yari akaza agace noneho arambwira ati ntudukomeze nahajyane numvaga rwose ari nta ntakibazo turakomeje nk'uhijya nyine mwereka ku kayira turagenda ngo tugere tujye kugera aho hafi y'inkambi aho abo bicanyi abo bagizi ba nabi bari bakambitse bari bicaye ko bwari ariko tuhasanga ibyicaro byabo ibyatsi bizajya nk'ibyo ngibyo turagenda ngo tujye kuhagera n'umva umutima uranze noneho mu mutima wanjye kuba yari yambwiye ngo ni abantu ngo bagiye gutegama ngo hari abantu ngo atazakunda guca inzira nyabagendwa ngo bagace aho hantu kugira ngo wenda baze baze kubona uburyo bambuka bambutse ibintu bya forode uru nguru ni ikintu bari bateguye nyine kandi mu buryo bugaragara nawe ni nkaho bashakaga kugira ngo nuhagera bagufate ya uko niko byari bimeze niko naje gutekereza kuko nta nta bundi buryo sinanjye sinanjye kubitekereza urumva ari umusirikare wo mu burundi twari mu bw'igucu burundi So kugira ngo uhite utekereza uba ari ibintu bifate ubikorera na muri iryo joro n'icyo gihe wenda imyaka ntiyari myinshi cyane ku buryo umuntu yakora na lize bintu ngo uhite uhora atubuye umuntu wenda yangirira nabi cyangwa se yanyica cyane cyane dore ko mu burundi iyo umuntu mwamukomikana muri urwo migwanyu ikirundi kirasa n’ikinyamurenge kimwe n'ikinyarwanda n'indimi zose zisa wita wumva kuko nk’umuntu w'umuvandimwe niba nabyita gutyo wumva umwishyikiriyeho tukaba turagenda ndamusezerane kugira ngo tujye nsubire iyo umva ntakomeza kuguherekeza atareko inzira ni hariya harakomeza arangingi ngo arambwira ngo ngo nize tujane ngo ngo urabona ngo ninafatisha ngo ningira bo mfata ngo nzakuza na kantu ngo <laughs> azagira icanzanira ndamubira mm. so ubwo nti yakomeje ku insista na ise mpindukira ndataha jere mu rugo sinigeze mbibwira nabo mu rugo naceceka mm. Numva gari bisanzwe bi umuntu usanzwe ah mm. uh, ndaceceka ngeze mu rugo nda uh, ntamuzeheha mubere yantumitoroshi ngunda ntuzi kuyamuha turarya turaryama nka saa yine niba ntibeshe cyangwa se nyuma yabwo nibwo twumvise amasaha atangiye kuvuga noneho icyajijisho abantu nshyatumye abantu bapfa cyane bari baratubwiye kuko aho ngaho ku nkambi hafi yaho hafi hari urugo rw'inka Inka nka za bagamo za barundi noneho hakaza abajura bakaza kuziba baza kuziba ba nyiri inka bakabarasa babwira abantu bari batuye mu makambi aho ngaho barabwira ati mwebwe nimubona nimwe amasasu nimukazuke kuko amasasu ushobora kubafata kenshi ni izi nka baba baje kwiba kuzitwara tuzatubarasa ibyo babivuze se mbere y'uko ubwicanye buba cyangwa babivuze biririka hafi y'uko ubwicanye butangira oya ibyo byari bisanzwe bizigeze no kubaho ibyo no kubaho izo nyine bagazaza kuziba bakanarasa kumva amasaha hariya twebwe noneho ngo ayo ngayo kwica abantu ngo uba tuyafata ntasanzwe ni nk'ayandi asanzwe noneho kugeza igihe babicanye bazaga bakinjira bagaragara mu miryango umuryango w'amakambi bagatangira kurasa abantu baba bareba noneho twarangize abantu ubwa noneho baza kubona kuko atari ibintu bisanzwe ntugatangira kuvumbuka ushoboye akaba yasatura ihema ushoboye akaba uti ibintu nk'izo ngizo noneho nabajya banjye n'inka ndatekere ntibarebuka neza barimo barasaba abantu noneho n'aba bantu ba bahunga b'abanyamurenge benshi bagwa muri ibyo ngibyo ariko icyabishye cyane mu by'ukuri ni kwa kundi n'irya jambo batubwiye ngo nimwo wumva batange kurasa ntimugahaguruke ngo nguhaguke mutange n'umuhunge kuko ni nka zo zaba zaje kwiba ikindi cyongeyeho nta bikoresho abantu bari bafite zo kwigwanaho tonki barazaga bakarasa uko ubashaka haramaga rena de bakayatera uko batitinya batavuga ngo aba bantu hari udusubiza hari uturasa twe turapfa turagira gute baraza bakora ibyo bakoraga natwe twaje kubimenya ari uko abantu batangiye guhunga bageze iwacu hari umukobwa wonkwa umwe waje yirukanka yaravuga mu nkambi araza yirukanka ahita ku biturugi rwacu arinjira aratubwira ati abantu bashize bish abantu uwo wonkere nawe araza aratambuka atambuka duhamagara ubu twese dusohoka twese dusohoka mu nzu uko twari turi hariho abasisita babiri na peti fureri bari mu rwanda ariko abandi bose twari duhari twari kumwe n'ababyeyi ariko twasohotse ugutandukanye twese kuko umuntu yarasohokaga akiruka uko abonye akabazo gatoya aho nk'uko bisanzwe ingambi tuzi ko wenda zikunzwe kuba zicunzwe n'abapolisi bafite intwaro cyangwa se nyine igisirikare iyo nkambi ya gatumba ntabwo yari icunzwe n'igisirikare cy’u Burundi cyangwa byari bimeze gute abasirikare bari bahari hari abasirikare hari ikigo cy'abasirikare hafi aho ngaho ariko ntitwamenye impamvu batatabaye ngo batabare abaturage barimo baraswa kandi barimo babireba babarebera ntubwo yabo twaranahunze ngo turangize guhunga turagenda tugera ruguru iyo twaza duhungira abagabo bamwe basubirayo papa nguwashike arababwira abwira bababwanduwe abasirikare arababwira ati se ko murarebera abantu baba barasaba zamaye imari za zirasa abantu ntimutabare ntimubwire sinzi ijambo wa mutsubije mu kurondera ngo ntabwo yikurikira niba si nibuka ni nkuko ngo bababwi mu njambo y'ikirundi bamubwira mm. papa arabwira ati mu mbunda nje wenda ndabarasa mm. ba, baramwangira barangangir. ba, barambwira ngo iyi mbunda baratubwiye ngo uzatandukane nawe wapfuye so nawamenya niba bari bavuganye ba mu by'ukuri byumvikane ko hashobora kuba harimo akagambane harimo ibintu by'akagambane urumva urumva nk'uko nabikubwiye nawe na basirikare babo ari undi nanone aho twahungiye bamaze kwica abantu twarahageze haza undi musirikare wo mu rundi twumva aravuze ngo turabamaze so urumva bari bafitanye umugambi umwe n'abo bandi baraturutse muri congo baje kwica abantu ehh bo akandi kabazo k'amatsiko kugira ngo tudatakaza nyine umurongo aho wari ugeze yegaye uvuze ko nyine mwasohotse mu mazu buri wese yiruka ukwiwe undi yiruka ukwiwe mwari mufite se nka direkisi imwe mwirukaga mugana mwumva ko ari irimo amahoro cyangwa cangukubera ko hari mu ijoro nyine hari n'abahungaga bakirukira mu banzi aho bari mu by'ukuri nta direkisi twari dufite gusa ntitwashobora aho twakumva amasaso bari kuvugira ntugwenda umuntu ufate direkisiyo yerekeza ku nkambi utwatwamenye kuko umugambi ariho batangiriye kwica abantu ariko nanone ntabwo twaduhungira mu gihuru gusa ahantu wonyurumva nawe twahungira aho handi twahuriranye n'abavuye kwica abantu babigamba bavuga ngo turabamaze So urumva rero nta direkisiyo n'imwe twari dufite waritaga gusa uko watereka ngende nkizamagara reka mpunge ahegereye inkambi fekuje kure gusa iyi wenda nakira yego ntabwo ko niko byari bimeze iyo nkambi yindise iyo yari hakurya y'iyoteri wavuze nayo baba baragezemo se bakaharasa cyangwa nyine bahise barasa gusa aho hari hari abanyamurenge benda nyine bavanze nabo bandi bakeya abarya ntabwo bigeze baharasa kuko birumvikana ko hari ibintu bari bapanze bari bazi abatuye mu nkambi zombi bazi kuko inka nk'imwe ari iy'abanyamurenge indi nkambi ari iy'ayo moko badashaka kwica ntabwo bigeze babageraho ntiruka hari n'undi mugabo ntago uciye mu ijambo hari n'undi mugabo wavuze wivugishijwe igifurero bari bageze aho bamwica ni umunyamurenge arababwira ababwira ngo ni nk'ibintu ibintu nk'ibizo ngibizo baba bashaka kubabwira ati ndungwanyu eee bahise bamureka bahise bamureka ariko uwo babonaga wese aho ngaho twahasanze abana bapfuye twahora bakadukinana umupira abana twiganye mu mashuri mu by'ukuri ugasanga umuntu mwari muri kumwe mu mugoroba yaguye aho ngaho yapfuye bwari bibabaje cyane si nabona uko bikubwira ariko no kwihangana yego hanyuma ubwo nyine mwarahunze mu gitondo bukeye nkongera guhura mwese hamwe cyangwa nyine bamwe bagumye gutabanya nyine kanini nk'uko nguko twarahunze turagenda tujya mu bisambu noneho tuza kongera guhurira ahantu ruguru mu gasantere ku mashuri yari ahari niba ari amashuri ya primaire niba ari secondaire sinibuka nibuka neza turangize naho twamaze nk'imisini itatu ibyo bimaze kuba niba ari ibiri cyangwa itatu ko twebwe umuryango wacu twari twambuka tujya mu rwanda ariko aho niho twahuriye twese la amajorite y'abantu bose niho bahuriye abari barokotse abari bakomeretse abari basize ababo bamaze gupfa icyo gihe byari bibabaje rero bababaje kubona umuntu yakomeretse ntimufite n'ikintu mushobora kumuhambiriza ukaba waca umwenda wambaye kugira ngo uhambire umuntu ubutabazi se bwa leta bwo bwaje kuhagera ryari ndibaza ko uko nko mu gitondo ubutabazi se hari n'ubwabonetse bufatika wenda baje kuza aho twahunguye ku mashuri aba ariho abasirikare bazenguruka abantu basa naho baturindiye umutekano ariko abataraburindiye abanyekambi bari barabo bazaraswa siko bareba nta nticizere tuba tubifitiye ariko ng’ubuzu uzu uko agira uhiriye mu nzu umutwe umuntu hadafunda umutwe niko uzabavuga so n'izo nyine cyangwa se ngubu ubuze ari bujya kama ibumoso niko abakuru bakunze kuvuga natwe nta ha bundi buryo twari dufite hanyuma aho bigeze kuri none imyaka imaze gushira hafi cumi n'ine niba ntibeshye cyangwa cumi n'itatu gutya aho uko igikorwa cyo kwibuka abacu baguye nyine mu gatumba cyategurwaga kugeza kuri none ubona bigifite izo mbaraga cyangwa hari ikintu cyagiye gihindukamo nyine urebye nk'uko babiteguraga n'uburyo abantu babyitabira eeeh buriya bitegwa n'igihugu n'igihugu yego kandi bigategwa na popilasiyo nanone ihari ikindi bigategwa n'abanyeshaka niba aribyo uko nabita abantu bafite ubwo bushake bwo kubitegura ibintu byose abagwanashaka bafite ubushake bwo kubitegura mbivuze nk'ubushize nabonye kibera hano icyabereye hano mu by'ukuri cyaritabiriwe kandi cyari gisukuye twakibonyemo n'abashyitsi batandukanye ndavuga hano mu bwongereza cyanabereye hano mu mujyi wa hoho siti ahanini aho dutuye cyaritabiriwe cyari kirimo n'abashyitsi ba aba emipi bakora mu nteko So ubu muri iki gihugu n'abandi nyine twajye tugira ubuhamya bwaratanzwe n'ibiganiro byaratanzwe ku bwicanyi n'abanyamategeko bari batumye n'umunyamategeko w'inzobere ukunze gusobanurira abantu mu mategeko urumva rero nk'uko nabikubwiye hari aho usanga wenda mu rugo runaka tuvuge nk’u Burundi cyangwa se muri amerika cyangwa se n'ahandi handi birategwa na popirasiyo ihari birategwa n'abagwanashyaka ba uko babyitabira babyitabira cyangwa se babiteguye eee nanone tukiri aho ngaho warukomeje ku kantu k'abanyamategeko haba se hari ubuvugizi bumaze igihe bukorwa cyangwa se ubutabera kuko akenshi iki kintu tukigarukaho cyane buri kiganiro kiba ugasanga ubutabera ntiburaba abanyamurenga ntibarabasha kubona ubutabera bufashe kugira ngo abakoze ano marorerwa abayiganje barimo bahabimana barimo bagatorwasa ukireba bakigenda bidegembya mu gihugu cy’u Burundi ndetse bakajya no mu nzego za leta zifata ibyemezo ariko ubutabera bukaba nta kintu na none buragaragaza kuko kugira ngo bababaze ubu bwicanyi bw'aba bantu barenga ijana na mirongo baguye hariya icyo kintu ni mubwe mu cyumba nk'abantu bagizweho ingaruka cyane cyane nyine n’ubu n'ububwicanye murakoze rwana munyamakuru icyo kibazo turakibaza natwe tukibaza mu buryo butandukanye wari ukomoje uvuga ku bantu bakoze ubwicanye baranidekarara nkuriya gato rwasa utuye mu burundi n'ubu ahagariye pariti politiki aritoza ku kuntu uzi kuba perezida ze kenshi wenda ntatambuke ariko icyo nagusubizaho sinzi niba navuga ko ari ubukehwa cyangwa se imbaraga nkeya dufite kugira ngo ikintu nkiki gikogwe kigomba gushyirwamo ubushake rero bakabidufashijemo urugero leta y'uburundi leta y'uburundi niyo umuntu nkongoye yari dekarare avuga ko yakorera amarorero nk'ayo ngayo leta yaburundi yakagombesheje umwataka yonyine hatari nzajamu n'ibindi bindi ikamuzana ikamushyikiriza ubucamanza kuko yarabyivugiye ntawe abimuvugiye yarabidekera aravuga ngo ni njyewe wakoze iki gikorwa cy’ubwicanyi cyisho abanyamurennye naho ku bijyanye n'ubucamanza bundi ntekereza kuko hariho urugaga rw'abavoka bagaragaje kwandika inzandiko abantu benshi bakomeje gutakira bino bihugu duturanye turimo kandi bakanabagaragariza n'abakoze ubwicanyi ku bahari babidegembya ariko kubera inyungu za politike ubwo ubuvugizi ntiburakugwa akaba ari ikintu kibabaje mu by'ukuri utamenya iyo buno bwishyanyo buza kubera nko muri iki gihugu gusa hari uburyo babisobanura mu buryo bw'amategeko ashobora gutera ikindi gihugu wenda ngo bage gufata umuntu runaka mu kindi gihugu ariko nanone ibihugu bifite uburyo bwashobora gushira gukoresha pureshya si na pureshya ahubwo bwerekana ukuri ku kintu cyabaye kuko bwarakeye hajya mu cyangwa se ubona iyo iri aho ngaho yaje kureba ubwicanyi ibona abantu bagera mu ijana na mirongo itandatu barenga baguye aho ngaho abandi baje kugenda bapfa nyuma ibyo byose barabirebaga barabibonye bagakora n'amarapororagakora n'amaraporor ariko nta bukurikizi nkurikizi nta nkurikizi yabaye nta cyabaye urabona ko harimo inyungu za politike zimwe udashobora gusobanura ndashobora gusobanura Nabo numunya politiki ariko nyine politiki twayigiyemo kandi tutariwo mm. kuberana nyine ibibazo tugenda duhura nabyo mm. so nta na gutabera turabona kandi ni kintu kibabaje mm. uh, a umuntu yakwikira mm. akiyo umuntu aje akagusaba imbabazi mm. cyangwa se ukamenya kuko habaye utabera kuri wa muntu aka nafatagana akaryozwa ibyo yakoze biruhura mu mutima biruhura mu mutima ariko birababaje kuba unyari aho ngaho unyibona wa muntu widekarare abacamanza bacu bo mu bwoko bwacu bagerageje kwandika bandiki ndatekereza ko bandikiye n'uruhu rukiko rukuru ngo isc isc urugwa ntuzegwarahe ibyo byose barabikoze nta nta gisubizo ariko baracyakomeje ubwo wenda reka dutegereze turi kubari kuzavamo bo ni ukwihangana rwose kandi dukomeje gutanga mpore ku bantu bose nyine babuze ababo hariya mu gatumba ndetse no hirya no hino muri congo nyine nk'uko abantu bagiye bicwa bazira akarengane kandi tunasaba na nyine abakora ubuvugizi kugira ngo bakomeze bavugire abantu basakuze hirya no hino bandike inzandiko kandi nyine n’ibi bihugu dutuyemo abantu bagerageza gusaba nyine aba mp aho batuye kugira ngo barusheho kuzamura cyangwa se kudufasha kugira ngo ijwi rijya bacitse ku icumu ribashe kumvikana n'icyo gihugu wenda nyine cy’u cy'uburundi nacyo kibe cyashyirwaho operesiyo kugira ngo abo bantu biyemeje ubwo bicanye babashe gufatwa nyine nabo babiryozwe yego yego hanyuma rero ngarutse ku kandi gatoya hari umwe duherutse kuganira mu barokosinye n'ubuno bwicanye Mubaza uko abyumva muri kino gihe ambwira ko wabona ibintu abantu basa naho babiciye babiciye intege mbese batakifate nk'uko byakagombye gufatwa ati hari bamwe mu bwoko bwacu bw'abanyamurenge bavuga ati ese kubera ikimwe bukagusabanya agatumba kandi dufite abandi bantu bagiye bagwa hirya no hino za kirumba n'ahandi mu mihana itandukanye bicwa na mayimayi nuko maze kumubaza gutyo numva icyo ni ikibazo kitoroshe sinzi we icyo watubwira aho ngaho aba bantu bagitekereza muri ubwo buryo bakavuga ati kuki twibuka gusa abanyagatumba, ariko ntitwibuke abandi bagiye bagwa ahandi hatandukanye ngo nabo dushyireho umunsi wo kubibuka nyine uzwi ku isi yose icyo kintu umucumbagute mwewe icyo kintu usigaye kubisobanura ngo kubera kuko cyangwa se ngo isobanure neza mvugira abanyagatumba cyangwa se ubwishyanyo bwabereye mu gatumba ahari abanyamurenge bose barapfuye ariko sinhekereza kuko bakagombye kwibaza muri ubwo buryo bakagombye kwibaza bakagombye kubwishyigikira ni ikintu cyacu twese ntabwo cyatoranyaga uyu muntu yavuye za kirumba kandi n'ibyo avuga ari za kirumba ari za byura ari za hehe muri hoho purato hose abagwe mu gatumba baturuka aho hantu hose baturuka aho hose nuko wenda nyine bari bacunzwe na na oni cyangwa bari mu maboko ya oni eee ntekereza ko ikindi gikomeye aaa ni ukubera ko twari mu bufungiro ubundi ntabwo yika isanzwe k'umuntu w'impunzahunga ahunga ngo akorerwe ikintu nka kiriya ubwicanyo bumeze nka kuri buriya wahunze umuntu ushaka kwica wamusigaye icyo ashaka nibare igihe uciwe ariko ntanyuzwe agukurikiye no mu gihugu uca abashyitsi ko kino kintu gifite ubusobanuro buhagije kucibuka kuko kirababaje kirimo akababaro gakomeye kubona ngo mu ijoro rimwe abantu b'impunzi bahungiye mu gihugu runaka bari ba bagombye kuba bacunga umutekano haje abandi bantu barabice kandi babisha abandi babarebera aribo bacunga umutekano ntekereza ko ari yo mpamvu bakunze kubyibuka ariko simfubuza n'ibindi n'ibindi byakunze kwibukwa rwose nk'ubwishanyi bwabereye muri bwura rwose bashyizeho umunsi dushyizeho umunsi bizaba byiza tukabibuka abantu bose kuko ni abavandimwe umunyamurenge ni umwe none se nta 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 bufite muvukana batwe muri byura nta bufite muvukana batwe ba, mu twa duce uh, twa aho ngaho wavuze hose abantu bagiye bagwa za kirumba um, barahari benshi cyane barahari benshi ubogogo na, na, na handi hose mm. so ntabwo zakabera nabo barahari hari ubwishanye bwa ibyo byose tubishizemo imbaraga mu byukuri tukaza tubikora na, mm. na, ye. yeah. tu tu uh, na kiwazo sinzi niba ni bzaba ngombwa kuko wenda bihuza umunsi mm. ariko uh, abantu bose bashobora kwibukwa yeah, yeah. kandi ikidukurikiye nikitwica niikintu kimwe mm. ari nayo mpamvu ku kumonu, umuntu umwe mm. ngo tugwanye umwanzi tudacitsemo tuda kuko iyo ducitsemo umwanzi abona aho yinjirira mm. yeah. rwa rubuga rusanzwe rubagazaho ibiganiro bitandukanye hanyuma rero tugana ku musozo wenda ni ubuhe butumwa watanga muri kino gihe nyine cyo kwibuka ku bantu bacitse ku icumu ndetse n'abandi nyine batacitse ku icumu ariko bagomba nyine gushyigikira muri kino gikorwa ubutumwa natanga bwa mbere ni ukuyihanganisha abantu kandi natwe twese turimo kuko hari ababuze abantu babo hariya bitaba byoroshye muri ibihe byo kwibuka cyane cyane iyo wibutse umuvandimwe akaba agombye kuba muri kumwe wanibuka n'urufa yagiye yapfa nk'uko rwose nagiye ntondora umunyugu ucigishitsi wari wahunze umuntu ariko arawukurikirana ibyo ni ibintu mu by'ukuri bibabaje ariko nk'uko twabivuze buriya bazabavuga ngo kimuha akazi imvura ihise Uwo mugani sinzi niba abantu bose bawusobanukiwe ariko icyo nshatse kuvuga ntabwo uzategereza undi muntu akugwanira urugamba ntabwo uzategerezaho undi muntu azakuvuganira duhaguruke twese twivuganire dushyire hamwe n'ibyo navuze kuko mu gusanga uretse n’ubwicanyi bwo mu gatumba ubwicanyi bubera ruguru muri ino minsi urimo gusanga hari amapariti y'abantu avuga ibintu bitandukanye bamwe basa n'abapfubuza bavuga ko budahari bamwe bavuga n'abakora ibikorwa ugasanga byabikorwa ntabwo babihereza agaciro kandi bo batagaragaza ibyabo sinzi niba naguhereza urugero cyangwa niba twa… mo najya aho na rinki afite nyine akandi kabazo gatoya nyine dukomeje kuri icyo kintu wari uvuze nkuko nyine bavuga ngo wakimuhanakaza imvura ihise ni ukuvuga ngo igisubizo cyacu cyangwa se kwirenganura kwacu no kubaho kwacu tubikesha twebwe ubwacu ni ntitwebwe bizaturukamo ariko urebye muri iyi minsi muri iyi ntambara tumaze nk'iminsi gatoya kuva bibiri na cumi na karindwi kugeza kuri uno munsi abanyamurenge barasa naho bagize nyine partizibiri zitandukanye bamwe bemera ibiri kubabaho abandi babihakana yego ukaba wakwibaza ndetse buni iyihe mpamvu baba bafite cyangwa se tubisanishije n'aba twavuze bari mu gusa naho barwanya iki kibazo cya gatumba cyo kwibuka bavuga kuko bitari bikwiriye kuba bakagombye nimba ari ukwibuka bibuka umunyamurenge wese wishwe azira ukwasa yego sinzi nimba hari isano ubibona byaba bifitanye n’ibiriho ubu ngubu we na ngiye kubivuga naba ngiye kuvuga irindi umuntu wenda adatekereza nk'uwo muntu wasajesitinze igihe cyo ngicyo ngo se kubera ko yabikwiye abanyagatumba gusa wasanga hari ishyaka afite cyangwa se abipoza ibyo naba ngiye kubeshya ariko igitekerezo ntabwo nawe navuze ngo ngewe icyo nifuza ni uko utari mu gatumba yashyigikira abanyagatumba utari kuri kirumba umubashyigikira twese tugafatana amaboko kuko ntawe uzatugwanira tudahagurutse kuko iyo haza ko kutugwanirira mu by'ukuri buriya bwisannye bwabereye mu gatumba wabona iri kureba iyo guca uburundi kiri kureba byakagombye kuba byaragejejwe mu butabera bakaba barafashe amadeciziyo bakaba barafashe ibihano bafatira abantu babikoze ariko nyine ni kwa kundi twavuze nitutifasha ntawe uzadufasha ni uko ni uko kandi abanini banadufasha bazadufasha uko hari icyo twagize gute twebwe hari intambwe twateye twabanje gukora none ni ubuhe butumwa watanga kuri none bw'abantu badashigikira ko umunyamurenge yakwirwanaho bumva ko hari ikindi kintu yagagombye gukora kuri none ubutumwa ni abaheza ntaranjye kubuvuga ni ngo abo bantu ntibaze ntibagaruke urugero hariho nkurere mugabo bita muri gantamani igeze kumva muri gantamani ngo amaze kuba farumasi ku bintu ariko avuga ko uko ngore inama uretse kuko nabyemera nawe ngejeho undi atanga ikiganiro ndabaho avuye kiganiro yatanze hari byinshi amaze gutambutsa keshi akunze gutanga ibiganiro akavuga amahoro nabi akavuga ko nta bikorwa ifite akavuga ko n'ibikorwa tubona abaturage ba ruguru bavuga kuko ari ibikorwa ari abantu baba basansibyije kugira ngo baze berekane gusaba ifoto babivuge ariko badaheza abantu batageze inkunga ku bantu bose mu by'ukuri ibyo nge simbi wenda agaciro kuko wenda hari byinshi avuga ubona bitari byo mu ikinyoma ikindi cyongeyeho ikintu cyimbabaza cyangwa se kinantangaza afata umwanya wo gutanga ibiganiro ko nta gikugwa na kimwe waragaragaza cyerekana ko hari abo yafashije hari ntuze uyu mugari mu mbabare ariko ngomba kuwucara azavuga ngo nk'inkunguru irimo ubusa Mm, niyisakuza ni buriya yeah. uh, rero kuvuga mm. akuvuga amagambo menshi wagome kugaragaza ibikorwa mahoro ntiyakoze ariko se njewe ndagaragaza ibihe nakoze uretse mm. gusa <coughs> guvuga hariya hari abantu yeah. bimvuzibashoboa kuvuga cane baamenya wabay, mm. ku kuburyo afate kinyoma mm. akaghindura ukuri yeah. kandi kimwe nuko majenoside twagye tubona hari umuntu hari abantu bavuga nka jenoside yo mu rwanda ugasanga umuntu yahinduye abantu inzoka cyangwa se yahinduye ikindi akabambura uwo muntu sibyo ni nk'izo ngizo zose mu by'ukuri cyangwa se ugasanga hari abapolisiya bamwe agenda avuga tuvuge ku rugero afashe urwego azafata urwego wabenda akamuvuga cyane afashe nyarugwa bakamuvuga cyane simba arengera niba bafite ayo makoso barayafite ariko niba bavuze navugwe no ku zindi mpamvu no ku bandi no ku bandi cyangwa se agaragaze fagite avuge fagite niba ari umunyamurenge w'ukuri avuga abantu bose paro egizampe ntabwo ndumva avuga uriya mugabo bita ntuzeru hubibi kamanzi kamanzi kibibi urasa indamu kandi twumva isuzu ibiganiro yagiye atanga kenshi bidafatitse bisuza ubwo inyuma hari nabandi hari nundi mu general urabyumva ndabyumva nti turumva niba ari umuvugizi w'ubwoko wukuri kandi avuga ibijanye n'ukuri adafite aho bogamiye kuko akunze kubivuga ntawo bogamiye waravugira abantu bose ntagenda azatubwire abafatishije abakoze urupfu ntuze abafashe bonere kinoro urabona ko ikinshatse ntagenda azadukorera analize atuzanire atuzaniye n'abashimuse umubiri we wamaze gupfa ibintu bibabaje biteye ubwoba biteye agahinda rwose nk'umwana lisite muzima yakunze kuzacana impande zose ntiturumva aravuga amahoro ariko ntaravuga mituwalite njye ntabwo ndabyumva ngo acame mituwalite wenyine nkeya uzabwe mbonabr naba marayika ibyo rero cyangwa se akaba yavugwa ngo ngarashaka ko abana bose bafashwa yego naje ndabyemera ariko iyo ubajije abantu ba ruguru abo batabazi cyangwa se abo bana bavuga ngo avuga ngo ntabwo ngo bagomba gufashwa bose kandi iyo ubajije abantu ba ruguru bari kuri tere mu by'ukuri ndavuga abo bana mvuga ntabatabazi abantu ba ruguru bakubwira ko bamwe batabara ababyeyi kwitabara ni ibisanzwe mu by'ukuri na hano mu burayi birakugwa ntabwo umuntu yazamo kwinjira mu nzu ku ibyo ufite akwice muri kubitabara nubwo hari amaraporo amwe namwe tubona asohoka nkubyo ukuri ayo maraporo nayo yaka gukora mu buryo buri fayanesi ku buryo ngewe n'uwamuhamagara nabisobanura aba bakora ayo maraporo abasobanurira nkababaza ibibazo niba hari umuntu bashobora gutera mu nzu iwe nko muri amerika parigizampure Mm. uruzi usanga uh, hari abatunze imunda b'abaturage kugira birinde bi bi umutekano bi bi binavugwa kuko umuntu yageze muri gadeni yawe uh. sinzi ukuri niko numvise niko nigeze kuganira n'umuntu no wabona umuntu ageze muri gadeni yawe atagusabye uruhusha ushobora no kumurasa kandi ukidefanda mm. kuko ntuzi ikimuzanye yeah. ariko twebwe abigwanaho mm. bigwanaho hari uko abantu baje kubatera abatwikira amazu banabishemo bana banyuze imitungo yabo inka zarashize ruguru izo ngizi ngo ngo raporo zirasohotse nkuko ziragaragaza nk'ibi ki ni ibintu nyine byose by'akarengane ko ni abantu batanga n'ubwo gutabara abantu nyine iriya bishwe n'inzara abana bavukira ku misozi ababyeyi badafite icyo kurya badafite icyo bambara ehh ibyo rero ni ibintu bibabaje kenshi na kenshi iyo ubona abantu bamwe bo mu bwoko bwacu batabasha gusobanukirwa intambara twa cyangwa se bakanayirengagiza kubw'inyungu zabo banze hari abafite inyungu muri iriya leta yatumaze tumaze kenshi umuntu abara nk'izingizi hari abo baheze amaporomesiyo yo kuvuga ngo tuzakubwira ikingiki tuzakubwira minisita wekomeza ube umugoshisite akagurisha ubwoko kugurisha ubwoko iki gihe rero ntabwo ari igihe cyo kugurisha ubwoko mu by'ukuri uzasanga bazasanga ahubwo nawe ho bigurishije kuko ubwoko nibushyira niburangira inyungu baribagukeneyeho nawe izaba zirangira nawe izarangira nawe izarangira rero nibwo butumwa na rimba bwenda n'imibuze si we wenyine hari n'abandi benshi hari n'abandi bameze nkawe banamushyikira mu bitekerezo mwumva ko uko n'ubutabazi buragombye n'ubufasha bubagombye guhabwa abantu batabara mu by'ukuri bizwi by'ukuri kuko ntabwo wayoberanye kuko umunyamurenga azamenya ngo runaka tunze tunzi nka Ni gute wayoberwa abatabazi batabara bigwanaho si no gutabara birwanaho ibyo rero nicyo kintu nagatekereje kuko ubwoko bwa kagombye gushyira hamwe tugaboza imbaraga twese tukagwanira hamwe kugira ngo tuzagere ku musaruro naho ni tutagwanira hamwe bamwe basa n'abagambanyi bizatugora cyane none nta mbaraga kandi imaze no kutugora kubera izo mpamvu mu by'ukuri kuko niba ishobora guhabwa ukanguye gutabara undi muntu akajya kumutegamira akanyica ni uguce intege n'undi ufite gahunda yo kujya gutabara wari uba ufite iyo gahunda wari uba ufite n'iryo wari ugifite ufite kuvuga ngo riduhungirira abantu baba badukura mu byacu batumye bibiri byacu batwikiye abacu baba badukura muri gakondo yacu buriya gakondo ni ikintu gikomeye cyane rwose ubutumwa ni ubwo ngubwo ntababwiye ngo ntibaze duhuze imbaraga dukorere hamwe tuve mu bintu nk'ibyo ngibyo birengagize ibintu byampimukanamuke yego yego ni n'andi matitire basezeranijwe niba ntahari nizo guverinoma n'ibiki byose dukurere hamwe kugira ngo turwanye umwanzi turi hamwe rego urakoze cyane ndabona igihe cyacu kirangiye twagira ngo tugushimire wowe wemeye kuduha ikiganiro kandi tunakomeza nyine kubihanganisha ku bibazo bikomeje kuba ndetse n'ibyo nyine mwagiye munyuramo ndetse n'abandi batandukanye hirya no hino ku isi nabo tubahambore kugira ngo babashe kwihangana ikindi ni uko nyine nk'uko wabivuze munyamurenge azabeshwaho n'imbaraga ziwe azabeshwaho n'ubutwari bwiwe azabeshwaho no kwirwanaho kwiwe yaba mu magambo yaba no mu bikorwa bifatika asigaye rero tukaba tubashimiye namwe mwese mwakomeje kudukurikira kuri inoka k'ivunewzi tubasaba kugira ngo mukore sabusikurayibe na sheya ndetse na komenti kugira ngo mutwereke ko turi kumwe mu biganiro byacu by'ubutaha kuri mikoro mwari kumwe na erike kadoni mugire umunsi mwiza n'akagaruka